Mbere yo gutangira gukora keke cyangwa se gutunganya keke, urabanza ufatishe imbabura, imbabura ifatwe icike mwita gucika kugira ngo ishyuhe. Nimara gushyuha utangire ukore keke. Turafata rero ibintu byacu hano, ufite ifarini, ifarini ngiyi isanzwe, ibikombe 2, tukagira isukari, agakombe kamwe k'agace, tukagira amagi 2, ibyo birasanzwe, ukoresha amanyarwanda, ukoresha amazungu, tukagira capamandazi se baking powder, tukagira amata, igikombe kimwe uko mubibona cyangwa se akarahuri kamwe, tukagira amavuta ibiyiko 2 binini, tukagira beurre ibiyiko 3. Rero tukagira ibikoresho, akayunguruzo ko kuyunguruza ifu, tukagira umutozo, tukagira ikiyiko cyo gupimisha. Rero tugiye gutangira, turatangira dufata amagi yacu, uko twabwiye ni sponge cyangwa se keke imeze nk'ishifo. Iyo keke rero kugira ngo imere nk'ishifo ni uko dufata amagi tugatandukanya umuhondo n'umweru. Tugiye gukora aha ngaha. Rero ibi ngibi bituma keke imera neza cyangwa se nk'uko uzi ishifo cyangwa se matera imera iyo uyikanda uzi ko isubira hejuru, n'iyi keke niyo imera gutya kubera ko bitewe n'uko wayivanze gutya. Dutandukanye umuhondo n'umweru, dufate ibintu bibiri, hamwe dushyiremo umweru, ahandi dushyiremo umuhondo. Rero nkwibutsa gukora subscribe utarakora subscribe, kore like, comment, share, muri dukomeze tujye tubagezaho ibintu byiza cyane by'ubwenge kandi byoroshye wakikorera iwawe mu rugo utarinze kujya rwose kubihaha. Rero nk'uko twababwiye, twamaze gutandukanya umuhondo wacu n'umweru, turafata uyu muhondo tuwukubite kugeza uhindutse nk'igifuro. Urufuro muraruzi, kwa kundi iyo ufura ukabona haje urufuro muri omo cyangwa se rw'isabune. Uyu mweru rero nawo turawukubita, dukubite uyu mweru cyane, tuwukubite kugeza uhindutse urufuro. Murabibona ko twamaze kuwukubita, ageze aho uhinduka igifuro, murabibona. Mwamenya ko ari amagi rwose twakubise cyangwa se wa mweru w'umuhondo wacu twakubise gutya. Iyo ukubise amagi y'umweru, si umweru w'amagi nk'uko umera, murabibona mu buryo bw'urufuro rwose. Ibi ngibi nibyo bifasha kugira ngo ya keke yacu ize guhinduka nka éponge cyangwa se ihinduke nka sponge, icyo bita sponge cake, ku buryo ushobora kuyikanda igakandika. Ni iki gituma imera kuriya. Rero dufate na wa muhondo wacu dushyiremo isukari, urabibona isukari, ushobora gufata isukari isanzwe y'umweru cyangwa se y'umuhondo isanzwe, ushyiremo beurre, ntabwo ari ibiyiko 3 uvangamo, nabyo tugiye kubivanga cyangwa se tubikubite, murabibona nuko tubikubita, kubite mpaka byivanze cyane n'isukari ku buryo iri bwigire cyangwa se iri buyonge. Murabibona ko maze kuyonga, murabibona. Kora subscribe, comment, like na share. Dushyiremo amata, turashyiramo igice, tuvange vange neza, turetse make tubone tuvange neza kugira ngo ya sukari yasigaye itayenze iyenge, murabibona. Rero dushyiremo ubuto, tugashyiramo igice cy'ubuto kuri yandi twapimye, murabibona. Dushyiramo agafarini, urahingura ifarini kugira ngo twa tuntu tuvemo tumwe tuba ifarini yakonje cyangwa se ifu yakonje tugira ngo tuvemo, turareba ntabwo tumera neza muri keke, murabibona. Tumaze kuyungura ifarini yacu, tuvange dusa nk'abavanga, ariko dushyiremo na ya baking powder cyangwa capamandazi, dushyiremo cya kiyiko kimwe, nayo turayungura kuko rimwe na rimwe hari igihe hariho utuntu dufashe, murabibona iyo yakonje, tuyungurure aho tuvange, dukomeze tuvange kugira ngo byivange byose, dushyiremo ya mata yasigaye, ashyiramo duke. Uvange. Kora subscribe rwose, ukore like, comment nazo ziba zikiri, mutubwire ikindi twazabakorera. Abantu badusabye ngo tuzabakorere iyi keke dukoresha isafuriya cyangwa se dukoresheje amakara. Ya magi yandi yabaye nk'urufuro, urabibona? Vange ya magi yabaye nk'urufuro. Turavanga cyane, dushyiremo bwa buto bwasigaye. Murabibona rwose ko ni keke nziza cyane kandi iryoshye rwose, ndakwifuza muzayikore nawe. Urabona dushyiremo amata yasigaye yose, tuvange neza. Murabibona keke twasabwe n'abantu ko twabereka ko ikorwa. Dufite amakara, isafuriya n'imbabura, tugakora keke tutiriwe ngo turakenera ifuru cyangwa se icyo bita oven. Keke rwose buri wese yabikorera mu rugo. Twamaze kubivanga, murabona ko rwose ari keke imeze neza, murabibona. Fata isafuriya, urabona ko ni isafuriya isanzwe, agasafuriya gato, murabibona. Rero turasigamo bureba, dusigemo bureba. Hano ushobora gusigamo n'amavuta asanzwe, ariko njye nahisemo gusigamo bureba. Dusige neza ku buryo couche yose turayisigaho, keke iraza kuba igarukiye hose, tugasiga couche yose. Murabibona ko twamaze kuyisiga, murabibona. Dushyiramo agafarini kugira ngo tukavaringe ya mavuta, cyangwa se dushyire hejuru ya mavuta cyangwa se ya bureba yacu twashyizemo, dukwirakwize impande zose. Dukwiriye mu mpande nyine kasagutse, tugakuremo, murabibona. Siko byari twavanze. Keke nziza cyane rwose kandi yoroshye kuyikora, inshuti yanjye rwose ni keke iryoshye umuntu wese yakwifuza kugaburira umuryango cyangwa se gukorera umuryango we. Igihe bagize inshuti ushobora kuziha keke zikanezererwa, zikibaza aho wayikuye bikazicanga. Murabibona, shyiremo bya twavanze byose, keke nziza cyane. Iryoshye kabisa, twatekereza ko iryoshye gutya. None twasoje gushyiramo bya byacu twavanze, urabibona ko agasafuriya dushyizemo agasafuriya gasanzwe. Tuze tujye kuri ya mbabura yacu, dufate umvura dupfundikire, dufate ya makara yacitse. Urabona ko niba yacitse n'imbabura bivuze ngo yashyushye hasi, si ngombwa ko dusigamo amakara menshi kugira ngo itaza gushirira. Rero turafata ya makara yose tuyamaremo, ntabwo tuyajugunya ese ntabwo tuyashyira ku ruhande, turayashyira hejuru, twapfundikiye hejuru ya keke kugira ngo ubushyuhe buze guturuka hejuru nabwo bugira gute bumanuka. Ariko ukamakinga sure yuko kuva kuri keke kugera hejuru ku mufuniko naho harimo espace ndende cyangwa se harimo akanya karekare, kugira ngo bwa bushyuhe nabwo buzaza kumanuka ari bwinshi ugahita wishiriza hejuru. Urabona ko tuhashyira amakara hejuru, turangiza tuyasanze hose, tuyasanzasanze neza kugira ngo impande zose ubushyuhe buze kumanuka neza. Urabona ko keke yacu ni iminota 10 yonyine, tukaba tugacekinga, urabona ko yamaze gushya. Iyo uri akantu gafata kuri kariya keke iba yahiye. Keke yacu nziza rwose, murayibona uburyo imeze neza, keke iryoshye. Rero tugiye kuyikuramo, wibuke ko mbere y'uko uyikuramo ubanza ukayireka igahora, ndetse ukayitereka ikabanza igahora. Rero twamaze kuyitereka irahora, tugiye kuyikuramo. Dufate isahani twubikeho hejuru, dukubiteho, urabona ko keke yacu rwose imeze neza. Kora subscribe, like, comment, share, ubundi tuzabone muri video y'ubutaha. Keke nziza cyane rwose, keke iryoshye. Ereka n'abandi nabo birebera uburyo keke ikorwa, bereke nabo barebe. Murabibona ko ibyo nababwiraga bimeze nka eponge cyangwa se nka matera. Ikandika cyangwa se ifobagana ariko iryoshye cyane. Nayibona nubwo yari igishyushye, ariko keke nziza cyane iryoshye. Nkurarikira ko nawe wazaryaho cyangwa se ukagaburira inshuti zawe, ubundi zikanezerwa, zikabona ko nawe uzi gukora utuntu tw'ubwenge. Rero ndagushimira kuri video, kora subscribe, ubundi tuzabona muri video y'ubutaha. Mwakoze, ndabashimiye, bye.